Guhanga si uguhaga, guhanga si uguhandara ko atari n'agahararo. Nahamagariwe kwesa imihigo no guhumuriza ya mitima yahunye kubera ya nyagwa y'amahindu yatumye duhota ibihuru mu mahorokera, twisanga mu muhengeri waduhurije imahanga. Nimuhumure, dore rurumbuguje kandi rugeze mu mahina, ni igihe gito Nyaruhinda y'amahoro igahindira imuhira. Reka mvuge amadubu bumvise inkuru mbi z'iwabo ko inkike zasenyutse, basobekwa n'agahinda, umutima urabakomanga kubera urukundo barakubana, buca bakataza batikandagira ngo baje gukuraho ikandamizwa ry'ubwoko bwari busigaye bubaka umurara, igihugu carabaye umwirare. Mwazamutse uba mu nda amabuye arabasingiza, ngo mugere ku kirungo mubamara ikirungurira, ngo mufate uwabiziba imigoni ikora ibiganiro by'amahoro. Mugeze mu buhondi ibihu biratamuruka, abo mu mugogoma bavuza ingoma boza n'inkongoro. Mwageze ku ndondo mubamara indiga mu nda batera indirimbo, ab'indoro nziza basubira mu ndaro. Mubabera ikirenga murengera buri wese, mushimangira urukundo mubakunda, mubereka ubutwari, mubabera n'ubuturo bwa benshi bari babashagaye. Umwike mu rwitsankuku no muco hagati mwunamura amacumu acanye y'ababisha bacu, muhashira igicaniro c'ubuzima. Mwigomwe imigoroba yose, mwemera kuba abagaragu bo mu mihanamanga, mwe mwari mugaragiwe n'amahanga, mwanga kugurana igihugu amagana, museruka imuhira nimugoroba, mujisha ingobyi muyishira mu ngoro, ngororano zature mu mitima igororotse. Mwageze mu mibunda muturinda kubunda mu mbeho umuyaga uduseka ku maso, muduha imbaraga n'imbarato, dusubizwa intege mu bugingo ngo tuzagere ku ndoto za ba sogokuruza. Mwaduhaye ijabo n'ijambo mu minembwe mu gicuku cari kinyishe, duhagarara mu mpinga z'imisozi duhabwa impumeko, duhumuriza abacu bavuza impundu zitagira imipaka. Ngo ni abami b'ishamba bahorana ishema mu mishinga yabo, ishaka baryambara nk'ibishura bakaryifubika nk'ibishora, naho inshimbo zabo zishoshora ibishigo mu bishashi bishashura amashami mu mashorishori y'imishaki, zigasimba ibishasha zigendera hejuru y'ibishanga, ntibakangwa n'umuyaga w'ishuheri, aho bashinze ikirenge bahamara ishavu, inshingano zo kurinda ishanga bazikora ntaco bishisha. Ngo igihagararo canyu ni nka wa musozi w'igikundiro, naho imitsi yanyu ni nka ya nkingi y'umunara muremure ushinze ku mpinga z'imisozi, ureba mu bibaya bigahamagara imibande gutera za ndirimbo z'amadubu, zidudubiza umunezero muri wa mwihariko wazo wo kudusindagiriza mu ndunduro y'umwuzuro wacu. Muri icitegererezo c'imbaraga zitari urugomo, mwigomwa byose mudaharanira ikamba, kuko ubwanyu muri ikamba ry'ubukombe mu bikombe by'iwacu. Aho mugeze mubakura ku nkeke, inkuru nziza yanyu bakayakirana yombi bati yambi, bagasubirana ubuzima n'agaciro mu micamo y'iwabo. Mwe bami badakenera intebe kubera ubwitonzi nk'ubw'ikirere c'umugoroba, iyo muri maso buri giti kirasinzira, mukagendera mucubahiro nk'ica ikirere c'urukerera. Inganzo yanyu muyihorana mu ntumbero yo kureba kure, ntimwita ku mvune, aho mukandagiye muhasiga isuku, isura yanyu yuzuye ihumure, inyegamo yanyu ni nk'iya wa muyaga utihuta ariko ukagerayo. Muri ntwari mu ntambara, abatabazi b'ishamba ryo mu misi.